Kamubwire bebe, ngewe ubaye utari umuntu uzi gukora ibintu neza, ntabwo rwose naba nyiri kumwe nawe. Ntabwo, kuko ngewe iwacu nararyaga. Bambwiye ngo nkoze impanuka. Iwacu naranywaga, urumva rero bivuze ngo niba ari nicyo nagukurikiyeho kugira ngo tugire umuryango, nanjye njye nishima. Wankurikiye. Bivuze ngo rero icyo wakoze neza nyine kigatuma nkuguma nese iwacu sinarya. Neza. Cyane, kuko Imana, reka nkubwize ukuri, ngewe unkoreye ibintu nabi ntabwo naba nyiri kumwe nawe. Ndenze yikize. Ubwo se umunsi nzaba bitameze neza? Bivuga ahubwo wenda ngo bicitse ni uguhita nigendera, nawe ugakomeza izawe, ntabwo twaba tukiri kumwe. Yahita yihangana. Nde wihangana? Mujye mumenya ko mwasezeranye kugeza ku rupfu. Ruriya rupfu. Ariko sha, urupfu se? Rubaho biriya ni Mbese, inyandiko. Reka nkubwire, aho kugira ngo njye nkubabaza, njye nkuca inyuma, nza n'abantu wicaye aho ngaho ngo ni ukugira ngo nubahirize isezerano, ngo twaravuze ngo tuzakomeza tubane, tuvugishe. Ubu mwatandukana? Umwe abangamiye undi twatandukana. Reka.